Aba rero Abarundi sinzi nyine ngo barashaka intambara. Reka mbereke rero ukuntu Burundi n'u Rwanda biramutse bigiye kurwana byaba ari ibintu bibi cyane. Muri kubona ibihugu bibiri biri hagati, ni ibyo bihugu bitoya biri muri Afurika yo hagati, bikaba ibihugu bisangiye ururimi, bikaba kandi ibihugu mu gihe cy'ubukoloni byari bimeze nk'aho bihurijwe hamwe mu cyitwaga Rwanda Urundi, bikaba ibihugu hagati yabyo harimo umugezi w'Akagera, ubwo birajyana n'igishanga cy'Akagera, ariko hagiye harimo n'andi mazi nk'ikiyaga cya Rweru basangiye, ikiyaga cya Cyohoha basangiye, ariko hakabamo uyu mugezi. Uyu mugezi impamvu mugarutseho rero, mu gihe mu Rwanda hakorwaga jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa se no mu gihe mu Burundi habaga ubwicanyi, buri gihe uyu mugezi wagiye urangwa no kuba wari ufite imirambo myinshi y'abaturage b'ibihugu byombi cyangwa se by'igihugu kimwe yagaragaraga muri uyu mugezi, ukazagenda ukageza iyo mirambo mu bindi biyaga nka za Victoria n'ahandi. Bivuze rero ko intambara yavuka hagati y'ibi bihugu, icya mbere cyo ni kimwe, ni intambara iri hagati y'abantu basangiye ururimi rujya kuvugwa kimwe, ariko kandi bakanasangira uburyo bw'amoko. Mu Burundi amoko yaho ajya gusa neza cyangwa aranasa neza n'ayo mu Rwanda, bo rero bakaba bakigendera no ku butegetsi bushingiye kuri pourcentage z'amoko. Icyo mbona ni uko bigoranye cyane ko ibihugu birwana, cyane ko nanone ku rundi ruhande Burundi bufite abaturage babo bacumbitse mu Rwanda, haba ari mu nkambi za Mahama cyangwa se n'abari mu mijyi. Rero icyo gihe bushobora bwinjiye mu ntambara n'u Rwanda, bwaba buninjiye mu ntambara icyarimwe n'indi communauté y'Abarundi iri mu Rwanda. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo ari ibintu byoroshye. Hanyuma Abarundi bahungira hehe? Aha hakurya muri Congo, Kamanyola n'ahandi hari ibibazo bitatuma bapfa guhungira mu buryo bworoshye. Ahandi ikindi gice cyaba gisigaye ni mu Rwanda ndetse no mu gihugu cya Tanzania. Igice kinini cy'uburengerazuba bw'u Burundi kiriho Tanganyika, kikaba kiriho Bukavu, kiriho na Kamanyola, bivuze ko guhungiraho byaba bigoranye. Igice cy'amajyaruguru y'u Burundi kiriho u Rwanda cyose uko cyakabaye. Ni ukuvuga ngo Uburundi bwaba busigaye buri guhumekera gusa ahantu hamwe, ariho ku mupaka buhana n'igihugu cy'abaturanyi cya Tanzania.